Data nongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo no mu izina ry'umukuru w'itorero ryacu Profete Philip Mbanda. Uwo muri kuvugana uyu munsi ni Pastor Elias Bizuru, nkaba ndi n'umwarimu muri kaminuza. Uyu munsi icyo tugiye kuganiraho, tugiye kuganira ku mahoro mu rugo n'inyungu zirimo iyo hari amahoro mu rugo. Iyo hari amahoro mu rugo, Imana iramanuka igatura mu rugo, abana bakabaho neza, umugore n'umugabo bakabaho neza, ndetse n'umugisha ukinjira, amasengesho yakorwa agatambuka nta nkomyi. Ibi turabisanga mu ijambo ry'Imana nk'uko byanditse muri Petero wa mbere ibice bitatu ku murongo wa karindwi. Haravuga ngo namwe bagabo, buri wese abane n'umugore we amufata neza. Ugiye mu gace kagira kabiri avuga ngo mujye mubaha agaciro rero, kuko muzaherwa hamwe nabo umunani w'ubugingo Imana itanga ku muntu. Mujye mubaha agaciro, uha agaciro umugore wawe, uhaye agaciro umugore wawe uba wihaye agaciro, uhaye agaciro umugore wawe uba utumye Imana iza ikinjira mu rugo rwawe igakora ibitangaza, umugisha ukinjira. Impamvu tugomba guha agaciro abagore bacu, muri bibiliya y'Ikinyarwanda avuga ngo ni ukubaha agaciro, mu Gifaransa bavuga ngo honorable, honor your wife mu Cyongereza. Iyo uhaye agaciro umugore wawe, iyo uhesheje icyubahiro umugore wawe, nawe uhesha icyubahiro. Impamvu ugomba kumuhesha icyubahiro ni kubera umugore n'umugabo ni umuntu umwe, nk'uko Imana yabaremye ari umuntu umwe. Hari igihe tubibwira ngo dutandukanye n'abagore bacu, umugabo ari wenyine ntabwo yuzuye, umugore ari wenyine ntabwo yuzuye. Turabisanga mu Itangiriro igice cya mbere ku murongo, mu Itangiriro igice cya mbere ku murongo wa 27. Haravuga ngo Imana yaremye umuntu usa nayo, ngo yamuremye asa n'Imana, ngo umugabo n'umugore niko yabaremye. Ni ukuvuga ngo umugabo n'umugore yabaremye mu ishusho ryayo. Iyo umugabo ari wenyine cyangwa umugore ari wenyine ari ukwe, ntabwo uba wujuje ishusho y'Imana. Ishusho y'Imana yigaragariza mu mugore n'umugabo iyo bari mu bwumvikane, iyo babyumva kimwe, iyo hari amahoro mu rugo. Iyo hari amahoro mu rugo ndetse umugisha uza byihuse, umugabo agira amahoro, umugore akagira amahoro, ndetse ibyishimo bikaza, n'abana bagakura bameze neza. Muri Bibiliya haratwereka abantu bagiye bagira umugisha kubera iki? Kubera ubwumvikane buri mu rugo. Ndetse Bibiliya iratwigisha neza yuko umugisha mu rugo unyura mu mugore. Umugabo nawe afite inshingano ze, ni ukuzana umutekano mu rugo, mu muryango. Turabisanga mu kubara ibice 20, kubara ibice 20 ku murongo wa mbere. Haravuga ngo mu kwezi kwa mbere Abisirayeli bose bagera mu butayu bwa Tsini, bashinga amahema i Kadeshi. Aho niho Miriyamu yaguye baramuhamba. Abantu babura amazi bagomera Musa na Aroni. Abantu babuze amazi Miriyamu amaze gupfa. Miriyamu yari ikimenyetso cy'umugore mu rugo. Aroni cyari ikimenyetso cy'umugabo mu rugo. Umugore mu rugo yapfuye kuvaho, amazi mu rugo arabura. Amazi ni ikimenyetso cy'umugisha, ni ikimenyetso cya provision. Miriyamu yarapfuye, rero icyakurikiyeho amazi yahise abura. Abantu batangira kugomera Musa na Aroni kubera iki? Ntabwo bari basobanukiwe. Umugisha kuza mu rugo unyura mu mugore. Niyo mpamvu tugomba gufata neza abagore bacu. Bagabo, nikubashishikariza mufate abagore banyu neza, kuko ni Imana igize umugisha. Iyo umugore wawe aguwe neza, nawe uzagubwa neza. Iyo umugore wawe aguwe nabi, nawe uzagubwa nabi. Imana inyuza umugisha mu mugore nk'uko yabinyujije muri Miriyamu. Igihe cyose Miriyamu yari akihari, ntacyo bigeze babura.
nta mazi bigeze babura nta na kimwe bigeze babura abisirayeli ariko Miriam yaba yarapfuye ubwoko bwa Isirayeli bubura amazi umugisha urabura urebye Aaron nawe yaragereranijwe n'umugabo mu rugo igihe Aaron yapfa umwami wi Aradi yahise atera ubwoko bwa Isirayeli ndetse benshi abatwara nk'iminyago bwari ubwa mbere batwawe nk'iminyago kubera iki umutwe wari uvuyeho umutwe ni protection y'umuryango umugabo ni protection y'umuryango umugore nawe ni provision mu rugo imigisha yose y'Imana inyura mu ugashaka akazi keza ufate neza umugore wawe urafata urashaka ko business yawe izamuka ufate neza umugore wawe umuha agaciro umuhe kugubwa neza mu gifaransa bavuga ngo honorela mu cyongereza honor your wife niba ushaka provisions niba ushaka uko amazi atabura niba ushaka kumugisha ukomeze ukaba mu kazi kawe mu rugo rwawe uha agaciro umugore wawe uhe icyubahiro uheshe icyubahiro umugore wawe niba ushaka gufatwa neza mu kazi niba ushaka ko business yawe itera imbere niba ushaka uheshe agaciro umugore wawe uheshe icyubahiro umugore wawe umufate neza niyishima nawe ibyawe bizagenda neza ushobora kuba muri aka kanya udasobanukiwe neza ibyo ndi kukubwira ariko Bibiliya niko bivuga niba ushaka umugisha ushakishe umugisha mu mugore wawe umufate neza agubwe neza yishime nawe uzishima nshuti yanjye ndangije nkwifuriza amahoro y'Imana ubutaha nzakubwira inshingano z'umugabo n'inshingano z'umugore kugira ngo bigende neza mu rugo ngiye kuguhesha umugisha nonaha wakira umugisha uva ku Mana uwiteka aguha umugisha akurinde uwiteka akumurikishije amaso he akugirire neza uwiteka akurebe neza aguha amahoro shalom shalom shalom.